Ni impanuka yabaye ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru tariki 9 z'ukwa mbere 2021 ahino modoka ya Actros yari pati ya mabaro yajyanye mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagera Rwandex ubwo yavaga muri Majerwa igiye gufata umuhanda mugari wa Nyabugogo Rubavu kugira ngo yambuke ijya mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mujyi wa Goma. Igeze hano Rwandex ntago byaje kwihira kubera ko ikimara gukata ikorosi yahisigara mu bwo ubwo twahageraga bamwe mu baturage babonye iby'impanuka bavugaza amagambo menshi atandukanye bamwe bakavuga bati yaba ari umunaniro w'umushoferi kugenderwa nabi ku izindi modoka mu muhanda abandi bakavuga ko imizigo yari ipakiye ishobora kuba ari ipakiye nabi nka kimwe mu byo bafata nk'intandaro y'iyi mpanuka y'iyikamyo ku bw'amahirwe itigeze igira uwigwamo abakoresha umuhanda cyane cyane ubutumwa nabagendera ni ukwitwararika ko amahirwe mbonye niba ari uko ari mu minsi ya weekend ubundi iyo bari imisi y'urujya n'uruza y'abantu hano byari ko ari ibindi bindi gusa nkaba nsaba n'abanyamaguru bwabo abamotari abantu b'imodoka ntoya cyane cyane kuri izi modoka ari nini nge nifuza ko bajya batanga umwanya hagati y'intera n'indi uko imodoka iri kugenda ko atari ibyo nk'uyu munsi y'abatari uyu nguyu umeze gutya akaba ari mu minsi y'imibyizi runaka kwa kunda abantu bajya gushakisha hirya urujya n'uruza rw'abantu ibi impanuka ari kuba ari indi muri Rwanda gisa turimo hari ubyo ntinzi imodoka nazo zikata nabi urabona ko yavuga Majerwa hari ubwo nawe akata nabi nangwa se mo kimwe mu gukata agasanga ivati nawe yamwitamize bikaba ikibazo ndakeka nanjye ariko byaba byabiteye kuba yakwepye ivatiri noneho akaza kuhitagwa bitewe nuko yarapakiye n'umuzigo wasanga wenda n'imizigo itari ipakiyemo neza igahingamira iruhande rumwe bikaba ngombwa ko imodoka iza kugwa umushoferi yakagombye kujya abanza kureba icyerekezo ari kujyamo nuri imbere ye noneho akabasha kwitonda mu muhanda kuko bo wasanga yari ifite n'umuvuduko ku buryo ari nayo mpamvu wenda isakata akatira yavatiri kubera na wa muvuduko no gufata feri bigatuma imodoka ibasha kugwa bamwe mu basanzwe bakora akazi kuri izi modoka z'amakamyo bakora Majerwa bavuga ko basanzwe ari abatandi boyi bo bavuga ko ari agahinda gakabije kuri bo icyo bagereranya n'uko ari isupu yaba yagiyemo incishi aba ni abaganiriye natwe twasanze barimo kuvoma amazutu kuri igikamyo bayijyana mu zindi modoka havere kabireke dore ubu ngubu dore isuka isubiye hasi icyo bita gusubira hasi urabona iyi mbehe iryamye gutya urabona igaraje ukuntu naryaga ruko ikoze kubiryamye gutya rero nge mfite agahinda cyane sana kandi kamazutu bashije kukavomamo kamazutu turakajyana ku yindi modoka nubwo ntaga yari yingi yonyine turagashyira ku yindi modoka ngenzi yayo yabyaye ariko hari hariho nundi mukozi urumva ngewe ko gahagaze nge karahagaze nicyo kibazo ngewe mfite narengize ngo kamazutu nakugiye kwigurishiriza oya kamazutu ntagara kukagurisha n'ukugakura mu iyi tanka iyi modoka yarabyaye turimo turayijyana tuyishyiriye umwana wayo ndi mu cyuna mu bungubu nabyishimo mfite umva isupiguye minshi ku ruhande rw'umushoferi rutwaye ikamyo avuga ko nawe byamugwirire ngo ariko byatewe n'imodoka y'ivatiri yamwinjiranye yayihunga arimo gukata ari no korosi imodoka igahiri mu bwo murakoze jya nitwa Hakizimana Celeste mu by'ukuri ejo napaki twapakire Dubai Port imodoka niho yari imaze iminsi Dubai Port Masaka tubonye weekend dufashe tujya guparika Majerwa kugira ngo tuze kujya tuze guhaguruka mbega amasaha kuze tuzagere Gisenyi twambuka umupaka batangiye gahunda z'akazi twari tujyanye i Goma bo tugeze hano Majerwa dutangira gufata isafari ngo tugende ngeze hano feruje hari akamodoka kaje k'akavatiri ndagakwepa nanga kuyigonga kuko hari gupfa abantu ariko muri uko kuyikwepa hahise imodoka yahise itakiribure no guhita yizunguza mu muhanda yitegwa n'uko impanuka igenze ubwo twakoraga iyi nkuru bitarenze iminota 25 mu matara ndangacyerekezo indi modoka y'ikamyo yahisiza isekura imodoka zari ziri imbere yazo zirangirika mu buryo bukomeye abaturage bari bari hano Rwandex bavuga ko uyu muhanda ngo ushobora kuba urimo nyabingi cyane umuzimu usabwa ko ari nyogo kuri umuzimu
Ubwo ni iki? Ni nyogokuru w'umuzima. Uko nta kuntu umbwira ngo reba nawe irakamyo urambwira ngo yagonze yagiye kugwa igonga iki. Njye rwo bwa mbere mbonye ikamyo igwa nta kintu igonga. Agakata gahe nanguka none reba undi nawe hano. Imodoka zigeza hano muri feruje zose arazikubisa zihereye inyuma arasunika eba narazimaze ariko urabo niba atari ugusinda ntabwo yari aryamye cyangwa se yarwanye n'umugore mo kimwe muri ibyo wasanga ari abanyogo kuri umuzimu uri muri uno muhanda kuri uyu muhanda mbamo n'udasengeye sinzi bwakwira nta kintu kibaye sinzi pe sinzi ukuntu ibyo bimeze umuzimu uri Rwanda gisi urazimara sha urazimara kabisa urazimara kuko sinzi ikibazo gihari no ndebera nkuriya mutipe wa live no suriya we yabayeho ari muzima ashobora gupfa arapfa cyangwa arwara igicuri imodoka yaguye kuriya njye ntabwo biriya bintu nsanzwe mbibona kuko njye ndashaka kureba iyo yagonze ndayibura ndetse yakatagavayavaga ruguru ntuza se Kicukiro yarivuye majerwa none yakataga yerekeza ntuzibwiye za Nyabugogo okay niyo mpamvu niyareyare n'ubundi ubuzima ni ibintu by'amafuta maisha ni magumu dunia haina huruma sinzi kabisa isi ntamuka oya uyu muhanda amenya urimo rukuruzi ukurura imodoka ari ku zindi ngo zibigongane ye ndumiwe mbonye iyi ngiyi ibyikoze turutse inyuma indi yafurennye feruje zitaratanga uburenganzira araza aramugonga ubu si ibi ni ibiki ahubwo twicungire ndabona akisida ziri Rwanda gisa atari amahoro yewe ni ukugirwa inama rwose aba bashoferi b'ikigenda abona bitoroshye kabaye rwose amanota itarenzemo imirongo ingahe rwose ebyiri zikurikiranye ni ibibazo rwose ariko se ko umuhanda birashoboka ko waba umuzimu ubuse we wabyita iki nawe nk'uko utekereza umuntu arafurennye arahagaze uramureba we ntabwo ugira akaguru gakora kuri feri urabibona ko feruje yaka umutuku nta burenganzira ufite bwo kumwegera none si ubu ibi bintu ntiyateka niba wenda baba banywe ya nzoga baciye harya yitwa mbikira ni umuneza arya yewe ni ibibazo rwose bagire bagende akariro gake na feri umushoferi wari utwaye iyi kamyo yagonze imodoka zari imbere bavuga ko ashobora kuba yari yanyweye manyinya warabihakana ahubwo akavuga ko icyabiteye ari feri zabuze nitwa Emmanuel Nsengiyumva muri kampani bita jo contract ikora ibintu bijyanye no gucukura amazi no gupima ubutaka nari mvuye Remera nari ngiye Musanze mu kazi urabona ko feruje za mbere zari zadufunze niho mpagurutse ndaje ngeze hano urumva iyo kubera iriya kamyo izina zo zafunze ariko feruje yarekuye maze kuri feri imbana amazi ndagumya ndafatira ko nashatse gukatanga na yepfo mbona ikamyo muri otorovize irindi igiye gucaho nini mbona iri butugonge fata feri irangira agenda isunika mugenzi wanjye nyine uyu ntago ari mugenzi we gusa kuko igonze pye nawe ndamusunitse nabasunika kwa steri ari imbere yayiwe bamwe mu baturage baravuze bati basanzwe umushoferi yasinziriye cyangwa se yanyweye agacupa oya nta gacupa nanyweye nta nubwo nasinzira uko maze igihe ntakora kuva umwaka watangira twagiye muri konji y'amezi abiri uyu munsi nibwo ntangiye gukora urumva nta gusinzira nari mfite ubwo twakubukaga ha polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda ryari ryatangiye gupima ibijyanye n'iyi mpanuka hanakorwa iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyateye iyi mpanuka mu gihe hari hahamagajwe indi kamyo yari irimo gupakira aya mabaro kugira ngo ashyikirizwe abayaguze BTN TV mu muhanda Rwandex Nyabugogo Ndindahiro Valensi Papi.